Rirambera ndaje inyamibwa y'umupfundu ugendana ijabo ku ijanja, banyita Rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma, ndi umuro muhananiye abanzi. Ngo bantera 1000 babanje ko bisunga imbere, ntinda kwica nakurashe, ndakegera nkagena icondo ry'ingabo mu byano kariyamira. Abasigaye inyuma bati: "Umusore ni igikaka," bati: "Umusore ni igishongore." Ndaje ndi inyamibwa y'umupfundu ugendana ijabo ku ijanja, banyita Rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma, ndi umuro muhananiye abanzi. Ngo bantera 1000 babanje ko bisunga imbere, nindakwica ntakurashe, ndakegera nkagena icondo ry'ingabo mu byano kariyamira. Abasigaye bati: "Umusore ni igikaka," bati: "Mumuharire kuduhabya." Maze nanjye ndabahabya nkabakubana Pacifique Wasengimana warubera ndinda rwa Rwatambuga. Iwacu ni mu buvundo mu mfura zifungura, ariko ubundi ngo hakarya impyisi n'ibisamagwe. Ariko ndamutswa rubanguka nabekwe. Muraho, muraho, mugahorana abakobwa n'abahungu, mugahorana ibirori byiza nk'ibi ngibi. Muraho abagiramana. Ni impamo rwose, mbazaniye inkuru nziza. Babyeyi, ngaho nimuyakirize impundu. Bagabo namwe nimukome mu mashyi, ukuri kw'Imana zambye zize mu rwuri zimaze kwibaruka umuvanda. Umuhungu we. Kagira Imana. Ngaho canira inka, kagira Imana ishi. Nanjye naje kandi ndi kumwe nawe nkabarwirahira ihamije iminego rwa minini bakabarasya rugira umutarama ibyaha. Ahubwo. Ndabona ataramye bavuza impundu bakavuga imyato. Kagira Imana. Iryo urongoye inka nziza za ko mwiza yo karama, nimumurebe n'isura ye irasa na bike, aramwenyura tukabona 32 mwenyura barebe izo wakowe, urasa neza. Mashyi. Yeah. Ngabo we ngabarayo bambarira bambesha ngo ishyamba rya Nyungwe ni rirerire, narariragiye nararigenze, narariragiye nararigenze, mbona rigera ishongore mu mabondo. Ngo baraye bambarira bambesha ngo ururamba rw'inka ruzaza rumara abashumba ku mariba, narababwiye naye nzarwahurira kure, nzarutegera kure, nzarutega ruhogo rw'inyuma ndende, inka y'umugongo muremure ukazazirasanira mu nka. Mama nkunda amagaju, mufizi mama nkunda rusengo. Niburya kuragirana n'imfizi bitera ubugabo, gutana n'imfizi bitera ubutwari. Ntuzaze urebera utangana amaboko, igira umutana wayo umutako nkawukunda, ntidore ko yabyaye impanga zigasa ayi ishi. Imana mukuru wayo imbabazi abahizi humura Ese. museke igishanga abashumba bamena ishyamba, uraho neza inama yabyaye indende ndema rugamba ku ishyamba rya Gacinya, ndaguhoga amabere maremare, nza kubangurira kuri ibihogo, nzataha imasango. Ishi. Dore yikoze hasi imbaraga zirayinanira ikitabaza. Igitaramo cy'ingoma. Ngo njya bazazirira batazazihungira mu biganiro, dore Ngwino. inka zaragiwe Baragahinda. n'abagabo zahaze, naho izaragiwe n'abana Ese. zatahiye mu biganiro wangeriwe. Yeah, ngawe ngwa garaga mwana wa mama, singuhunga ahubwo ndakwegera, ntuzanahirize nyirankuku umukwenge, umukobwa wayinyoye nimushimirwa nkuyo. Ubabajije mashaba tuzakora iki? Mashati nzategura uruhimbi, mashati nzategura uruhongore, mashati kandi nzahirira inyana agatsinda yongeye inka muzinda kuya amashyi n'impundu mwagwije. Ngizi nyamibwa we, ngizi Ese. nyamibwa ngizi ziraje yamaganda zikukana. Ngwino muri agahinda. Abagabo bayivuganira ibigwi n'umubera birori, uzaza ureba umurera abantu inkombe umugereka, ariko Ese. mbabwira ari gahundagara yayikojeje inkokora hasi. Ahubwo. Ziranaga muri cya cyago cya rumanura inyana zihunga babiri, dore nkumbuye inyogarutse iriya mageragere yogeye inkamazi akazayigera mu nda, nkumbuye Ese. bitumburuka bitama ijuru umutindi ntagwa arahanuka, nkumbuye urwirungu rw'amabere maremare. Yehova. Umusore wayinyoye asa na nkotanyi wasema ko inkindi itaramushobora. Iyo ni inka. Dore nkumbuye Iyo ni n'igitare inka. gitebeza umukono mwibondo, umukobwa wayinyoye akazayicira. Yihamagare kagira Imana nyumva. Reka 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 kaza mugaragara aho bahise bagaruka barwampabuka impangazamugabo y'ububeza. Amashyi n'impundu by'inka. Amashyi n'impundu by'inka. Niyo ngabo zagize urugangazi rujya ibana na ngabo yego rugano ndarabonanye karaga kabahinda kwa nyirasenge. Yego. Ubwo ngo bahamagaze iyo misengo idasabye abatware. Igitaramo cy'inka. Yazikumira Cyo igitaramo cy'inka. atabanyabihore. Cyo mihore igitaramo cy'inka. Mihome zatashye mu ruka. Yego. Ubwo rugari harazo ubwiza ziranga Yego. umurambi batene muri bazigaritse amahembe bazikwikiye gatera. Bobo, ayi. Mpanga zirangaza Nyanza mu rukara aho abatubari bahumirwa n'ubwoba baraho bati umwami. Yego. Ariko. Mbabazi mwe mu cyangwa wa Coko. Yego. Wabundanye nitahe ubwo zirangamira umurambi w'icyanganyika, maze rugamba zagize urugangazi zirangaza imbere ngo zigere mu rw'imisozi igihumbi zitutse ndazibone, usanga harimo ubwango bwa Nyirigira n'iya Kagame. Bahamagaramo ngo ubwoko bwa Nyirigira iyo Kagame akunda cyane yitabana rutete ruharamba imbaraga. Ubwo bahamagaza iyindi bati ni kuyumva nyakunda. Bahamagaza iya Kagame yitwa Intahanashyaka. Burya Kagame si Intahanashyaka, igira murumuna wayo rudahumbira induru rwa Ndirima, indoha y'urwangira mu Bantarangwe, intwari twigendera kugenza ubwo ruhinga rwunga y'ingabe, intwari ijya mu Rwanda tuzi igihe ntizatuza zirangamira ikabari na Nsinda ihurira umuhango na umuhondo na Muhazi. Ati yewe bahazwaga na Muhazi umwe, yewe muyatara baririmba indabukiramihigo irwamagana magana aragana. Iyo ni inka Kagira Imana. Kicukiro cy'ikirori irahama iyo mu mfundo baririmba amagaju. Ati reka turangaze imbere tujye mu Kinyaga. Zirakabuza, maze zigeze ahitwa mu Kinyaga zirasanga umukire yaratumye mama yabyaye impundu. Ati reka turangaze imbere tujye mu Rukari. Ubwo zirakabuza Nyaruguru y'abarinda n'abarinda. Iyo ni inka. Zigeze ahitwa Ikibeho yaribitse amaso areba neza, rwibitse amahembe haramba isuku. Abamasera ngo basohoke bareba amahembe y'izo nyambo, batwambere bamara bavuze mbese azamanukira muhore mwihorere. Inyambo zirataha, zitaha mu Rukari, umuganura ugaruka mu gihugu, baburabuza inyama bita amazina. Inyambo ziraganza mu Rukari, abatazifite bazibonye baraziririra, batabagira inka bagira Imana. Nanjye ndavuga nti nimutuze, n'abatazifite hari gahunda yagira inka muzagobokwa. Banyakugira Imana. Kagira Imana. Mubyeyi mwiza, reka nawe yo burya kuvuga menshi si ukuyamara, ariko kandi ukunda u Rwanda uwo nguwo ni umunyamugisha. Nanjye ndamukunda, uwanga iwabo ndamugaye. Nkundira wakira inkuru y'inka, mubyeyi cyurirwa amashyi, guhana inka n'ingoma. Ababyeyi barahana, abato n'abakuru bose bakumvira amashyi menshi. Gahorana abana, gahorana amata ku ruhimbi. Ati mwana wanjye, ntiwaza mu Rwanda ngo ugende imbokoboko. Ateka nkwakire maze nyakugira Imana. Dore nyamuze bacuze ngo basore bose amashoka mbere bakuhiranye, maze kwanga abakobwa batazi gutegura no gukubura. Aho, bacuri bagareka. Kagira Imana, usyo. Zangana abakobwa zituka ngo Usyo, zigafambira Kagira kusha mu Imana. gitondo bakazisa muhora abana boshwe n'imyumbati. Umutware rero adategera nk'umunyarwanda utamuratuwe n'umutindi. Data mubyeyi mugagwa mbere w'umuryango mugari wacu, ngufitiye inkuru nziza mwakuye nziza kandi zashimwe n'ikimenyimenyi, imwe muri zo yabyaye impamvu. Nkorera ku nkoni nsubire mu rwuri rwawe, baguha amashyi mubyeyi. Nkorere mu ruhango mpesha umugisha nk'umwana wabyaye. Aya mashyi menshi akwiye umubyeyi. Maze mubyeyi ndagushimiye ni ukuri, naka ndagashyira imbere y'imbavu maze shyushyu bize kwitoranyiriza. Ngaho teta ducutse akagira Imana. Yeee, amashyira impundu by'inka, amashyira inka mo Kagira Imana. Barugina rujyamo intambara, bacumi intwari zigeze mu gice rwa manywa ya rucuzi. Reka mpamagare iyo Imana yaremye mu nziza, imanzi ziyikwira ku mubiri, iba muzogeye zimutakara. Izo ngabo zayiremyeho umugaba, zikamenya umugambi wo gutabara. Ni inyambo zanogeye amaso, urazireba ukaribagira. Ni ingeri zidatorwamo ingabo mbi, kurya zakundiwe n'ikirere, zikazibukira ikimena cy'abaswa, zikirangwamo kibera inka. Mpamagarira rugina rujyamo intambara, amacumu intwari zigeze mu gico, ni rwamanywa ya rucuza, ni impanzi baririmba mu mihigo, ni inka ya rutica umugambi, ni imfizi ya mugumya. Ubwo igerurwa n'umwaga, umwimirizi uyigarura, iyarushya ariyigamira. Gusanga yagarambye irakariye ingerero, nturushye kuyiganira, arimarije ni umugabo. Hazindutse ku mugorore ku rwa rugendo, aramukanyaruza kumugumira, asanga iz'inyamugari zimaze kugaba amaboko hejuru ya Ruzizi, zirugariranye amayira, amabuga yazimagiye aragwa mu zogeye hagati za rwanga guhunga, bazisanganiza amashyi n'impundu. Ngizo za nkuba zo mu mfundu zahagurutse zije kwambara inkoba, zirimo Rugogo ya Rugomwa, irazigenda imbere, irusha urugangazi kubisonga, n'isaka isumba urukerereza, igira murumuna wayo ruhimbaza ishema, irarivana mu ishavu, na mwimirizi wayo yikumirira ubukana. Iyo bwivanze n'umwaga, igahora ishenguza iminega, igira icumu ryayo ni impingane ryakabuje bene Ruberandinda. Umwami wacu agera mu bufundi, impundu zongera kuhavugira, arambagira impingane akayaga, zivuga urwunge kwa Nsengimana. Sebahira aragiye ibihogo kabiri, ryatumira impeta rwatambuga atinde kwimuhira. Umubyeyi ugaruje inkiko umuheto, atota bugera wo munsi y'umusozi wa Nyakayaga. Abo barimo rubangukana bigwa imbambanyi cyane, ngo amashyuza ateraniraho isirivugiza haza nyirazo, zirabyumva ntizatuza, basigara begura inkike baziranda ku imbizi. Ndisatana shebuja w'impeta rutambiriye mwihaguruka, amashyi n'umuhondo by'inka ngo kagira Imana. Cutsa, cutsa, nyakugira. Mwiriwe databuja. Nimunkundire mwegere ejo sinahangara kugira icyo mvuga mbahagaze hejuru, ntabwo mbona utubukura. Nimunyakiriye inkuyo y'inka irazihanagura zikabengerana zigataha umucyo n'izajya mu kamwa yera. Nakomeje ntambuka banyitegereza bati: "Mbere ubanguka bigushongore mu gitaramo batawe icyo ni cya kinyabazungu bita teregisiyo." Ntireka ntindi intwari itwara amashyi y'ubufundu, ngaho muyinkorereho muyisigire rukamera, ariko usanganizwa amashyi n'impundu iwacu ukagira Imana. Amashyi menshi, amashyi menshi. Unkundire unkorere muri ruhanga ruharaze ubuhanga, ntawe uzapfa kumpangara n'ubifite mu ntekerezo azagomba guharamba inzovu kandi ntabwo bizamuhira. Ubwo nkamiye ndabikunda, ariko nanone kandi kubera ko bino bitugu byahetse imitavu, unyemerereye wa mwiza Ruhimba araza kuza kugira gutya antwaze kagira Imana byina umutaho. Ku musore wa Mugenye yari yambaye iki? Yari yambaye isaha ku kuboko, yari yambaye ishati yari turusu, yari yambaye karuvati meni igituza, inkweto ikarimbura amabuye. Aho. Se. Muramutse neza, umwubahirize, niwe mwambaranye impeta. Uwo wakunze umwubahirize. Niwe mwambaranye impeta. Uramuramutse neza, umwubahirize. Niwe mwambaranye impeta, murakagira inka. Murakoze, Imana ibahe umugisha.